Mise nseka. Umukinzi asigaye yarakozemo iriba ry'amazi. Umva, aya munsi amafaranga arayama asanzwe nkubita, ariko uyu munsi ibyangombwa ntabyitwaje arambona. Wa mukinga wa kingura. Kingura sha. Kingura. Amakuru. Sawa. Iki ni icyo ufite. Iki ni ikijumba. Umva nyine ndashaka ngo hari ahantu uze kuhubaka, urumva? Ndashaka ngo uze kuhubaka, ahubwo aka kabuye gafata izo uzi tukubakishaho nyine, urumva? Kayo mukanda ndashaka ngo ube wahubatse. Mukanya. Ariko nyine ikintu kiri kungenza ndashaka amafaranga y'inzu. Amafaranga y'inzu? Hajya ngo nangahe? Ni 50,000. 50,000? Eh. Urashaka mu byiciro bingahe? Ibyiciro se byiciro ngiye nigeze mvugana nawe, ibyiciro uzanyishyurira rimwe. Ni nkwishyura rimwe se? None tuvuge ko nteye n'itafari kugira ngo niryo nakwishyura. Umva nakubwiye ngo iri tafari urarifata, urumva? Ugende uryubakisha hariya. Nubwo nyine nako nyine wumva genda shaka umpa amafaranga y'inzu, urumva? Nta bindi. Amafaranga y'inzu? None se kuba nteye afite inkoni bivuga ko arizo zirakwishyura? Oya mwana, umva nyine. Umva. Ikijumba se? Iki kibareye 20 ku 50,000 undi. Igice cya 20 ngo umbwira agasigaye. Ubwo muri make hasigaye 49,890. Okay. Ubwo nyine mvugiye byakateho. Nyakateho. Ubwo vuga ko ari inzara. Inzara shangiye umuntu w'umuboss. Ni inzara. Njye mwana uzabaza mwana njye ntabwo njye mbura ibyo kurya. None niba atari inzara? Ntabwo naza mbura icyo ntwara njye. Oya niba atari inzara. Waba ukinyatse ntakiguhaye. Ubu shahindura ukure gasanga iyi ngiyi ari inzara. Mise nseka.